Okay, ndabasuje cyane abantu mukomeza gukurikira ibiganiro byanjye. Nitwa Benjamin Nkiko, niba ari ubwa mbere ntucikwe kandi ntugende udasize igitekerezo. So uyu munsi rero nabazaniye cya gitabo cyabiciye bigacika bita Rich Dad Poor Dad. Ni igitabo nagiye ndasamarayizinga kubera ko nagisomye inshuro nyinshi, noneho umuhungu wanjye ejo aravuga ariko dad, donc which dad are you? Are you poor dad or rich dad? Ndavuga okay, you know what, ngiye kugisamarayizingira abantu kubera ko inyigisho zirimo ziri ku bantu bo mu nzego zose, ziri ku bantu bakiri bato, abantu bari mu kigero kiri hagati ndetse n'abantu bari mu zabukuru, kugira ngo batange inyigisho ku bantu bazajya bahura nabo. So welcome, stay tuned, ntujye kure, ariko cyane cyane ubanze urebe summary nagukoreye inyuma yuko mvuga summary nabatoranyirije, donc urebe nabakoreye summary irimo isomo twakuramo twebwe nk'abantu bashaka gutera imbere, nk'abantu dufite icyerekezo. So let's get right into it. Okay, so iki gitabo cyanditswe n'umugabo witwa Robert Kiyosaki, akaba ari umu investisseur cyane, akunda ibintu bya real estate, akunda ibintu bya cryptocurrency, akunda ibintu by'ama investments, ariko akaba yarize New York mu kigo cy'abofisiye baba naval, hanyuma aza gukora akazi, maze mu gukora akazi aza kuvumbura ko umuntu iyo ari gukora akazi adashobora kuba financial independent. Aho rero niho yavuze ati okay, you know what, ubwo akiri mutoya nibwo yaje yari afite umwana w'inshuti nawe ufite papa we w'umucuruzi ukomeye. Aho rero niho yakuye poor dad, ariwe papa we w'umubiri, papa umubyara, na rich dad ni umumenta we, umupapa w'umuhungu w'inshuti ye, noneho wamwigishije mu by'ukuri uko business zikorwa. So se rero w'umubiri, donc ubwo Robert Kiyosaki bavuga ko agira abapapa babiri, papa w'umubyara na papa we muri business. Papa w'umubyara ni poor dad, papa wo muri business ni rich dad. So ise rero w'umubiri we yari yarize cyane, afite PhD, afite umushahara munini, afite akazi keza nk'uko twese tubikora muri typical life. Turavuka, ababyeyi bacu bakatubwira bati you know, ujya kwiga, wige ku bigo byiza, utsinde neza, ugira amanota ya mbere, ushaka akazi keza, ushaka amazu, ugura amamodoka n'ibindi. Ibyo ndaza kubigarukaho mu kanya. Ariko noneho se w'umukire we yari umucuruzi ukomeye, yari amaze gusa yari yarize amashuri 8 gusa yisumbuye, donc ibya kaminuza ntabyo yaragezemo, ahubwo we hakiri kare yahise avumbura ko kwiga kaminuza byari kuba ari ibintu bizatuma adashobora gukerera akazi, ahubwo asanga amafaranga kugira ngo azabone amafaranga ari uko agomba gukora ku buryo amafaranga amukorera kuruta uko wakorera amafaranga. Iryo tandukaniro ryahise rizana ubuzima muri Robert Kiyosaki. So rero noneho amasomo 6 yasamarayizinze mu gitabo cye niyo nakuzaniye kugira ngo utazirirwa ujya gusoma kiriya gitabo. Niba ufite umwanya uzagisomera, ariko ndumva nakoze akazi katoroshye ahangaha. So aravuga isomo rya mbere, donc atanga ati abakire ntabwo bakorera amafaranga. Donc ubundi abakene n'abantu bo hagati, hari inzego, buri hari abantu kungu bihebuje, abakire, akabaho n'abantu muri middle class, akabaho n'abakene. Of course ntago njya mu batindi burya n'abagome, donc hari abakene nibo dukoresha, ndetse n'aboroheje nibo burya bakorera amafaranga, kuko ubuzima bwabo butera qualité de la vie ituruka mu mafaranga winjiye mu rugo. Ariko abakire bo ntago baba bakeneye amafaranga, kuko ibyo bakeneye baba bafite amafaranga abikora. So amafaranga arakora, agakora ibyo bakeneye. So icyaba ahubwo bo ni ugukerea system, iyo system igatuma abandi babakorera. Noneho rero abo bantu iyo bari muri iyo system, uko bo bakoze niko amafaranga yinjira, ibyo bita revenue. Noneho uwo mutungo rero ukabasha kubaha qualité de la vie, cyangwa se icyo bita cash flow, ku buryo niyasinziriye company ye, donc system ifa kubiri gukora, donc wakita nka money perpetuating machines, the money maker, money maker, money making machine niko umuntu yakita. Isomo rya kabiri, donc ubwo icya mbere, iyo waciye mu nzira rwose yo kuminuza, akenshi urangiza ufite amashuri ahanitse, ariko bizafata igihe kugira ngo ukore transition, ushake ukore system.
noneho akanavuga ati kugira ngo ukore iyo sisiteme ntabwo bisaba amashuri ahanitse, bisaba nyine gutangira ugakora iyo sisiteme hakiri kare. Iki isomo rya kabiri donc na summarizingzemo nakuyemo ni ukubasha kwiga mu by'ukuri financial literacy, kwiga uko amafaranga na finance n'ingengabukungu bikora, apana ariko mu buryo bw'igitabo, ni ukubyiga kugira ngo umenye uko bikora muri pratique apana teori, kuko iyo umaze kubimenya uhitamo uruhande ucamo. So bikwigisha itandukaniro hagati ya assets, amafaranga, donc imitungo ufite yinjiza amafaranga, ndetse na liability. Liability ni ibintu utunze bisohora amafaranga. So iyo rero umaze kumenya difference yabyo, nibwo ubasha gukarikira ibyo bita net worth, donc mu by'ukuri byanjye ni iki ntunze. So atanga urugero akavuga ati nk'inzu umuntu atuyemo, iriya nzu ntabwo ari umutungo w'umuntu, ni asset kuva kiyishyura. kandi buri inzu buriya surtout hano muri Amerika, inzu ntabwo ijya iba iy'umuntu. niyo umaze kuyishyura leta irakomeza ikagutakisa buri mwaka ndetse ikagenda izamura taxe bitewe n'agaciro k'inzu, kugira ngo bazamure amafaranga uzajya utanga muri leta mu matakise, bazamura agaciro k'inzu ubundi bagakubitamo pourcentage, kuko niba bavuze ati ni 1% cyangwa se 1% by'amadolari, amadolari 500 cyangwa 1% by'amadolari 1000, so bo kugira ngo bakorekitinga amadolari menshi yinjira mu kigega cyabo, bazamura agaciro k'inzu yawe, ubundi pourcentage bakayireka, ukajya wibona wishyura amafaranga menshi kubera ko ari kuva kuri pourcentage. So naho rero avuga ati as long as inzu yicaye ku butaka hano muri Amerika, iyo nzu ntago uyegukana as long as wishyura taxes, so iba ari umwenda niyo waba wamaze kuwishyura. So ubundi akavuga ati iyo uri kumva accounting na finance, ushobora kureba raporo ukavuga utoke, ninjije iki, nasohoye iki, ese ndi gukorera mu gihombo cyangwa ndi gukorera mu rwunguko. Abantu benshi rero, iyo umuntu yari umukozi, iyo umuntu akorera abandi, ntabwo aba akeneye gukora iyo balance sheet cyangwa se kureba statement y'umuntu. Akenshi abaho nyine uko akoreye, uko ahembwe, akagura ibyo akeneye, agasubira a zero, akongera agakomereza aho ngaho. So iki cya gatatu aravuga ati reba ibintu bikureba, donc mind your own business. Ashatse kuvuga icyo hari, donc igihe cyose ukorera abandi uba uri kumindinga their business. Oh, I love my job. Oh, I like this company. They have good benefits. Bagira benefits nziza, bafite akazi keza, nkunda building yaho, nkunda parking zaho, nkunda abantu dukorana. Donc ugasanga ibibazo company yundi yabaye ikibazo cyaho. Ibibazo byawe nta wundi muntu byikorera, ibibazo byawe ukanabishyira ku ruhande, ugasanga mu by'ukuri ntago bikiri ibibazo byawe, ahubwo ibibazo byawe utangira, donc you start looking at your own business iyo amafaranga yabaye makeya. So akavuga rero ati niba uri mu kazi, kora akazi kawe n'umwete, ariko ukoresha amafaranga uhembwa kugura ibindi bintu bizajya bikwinjiriza passive income. Yaba ashatse kuvuga iki? Birababaje kuba umuntu akorera umushahara, aravuga ati birababaje kuba umuntu akorera umushahara akawumara nta kindi kintu yaguzemo gishobora kuzasimbura umushahara mu gihe akazi akora kazajya kaba kahagaze. Rero icyo ni ikintu gikomeye cyane, aho umuntu usanga yitangiye akazi k'undi muntu, ariko uwo muntu wundi atanitaye ku buzima bwawe n'ejo hazaza uko hazaba hameze. Okay? Icya kane, aba boss, abantu bo muri business, burya nibo bakontorora, bumva imisoro, bumva bashobora kumanipira imisoro, ndetse bumva mbega amateka y'imisoro, ndetse n'imbaraga z'ibiryo za corporation, ibigo bisa n'ibikomeye, right? So buriya abakire bakoresha company na corporation mu kugabanya imisoro y'ibigo byabo kubera kandi bakabikora ku buryo bwemewe n'amategeko. Abantu benshi bajya babyumva Trump bamurega ngo ntago ajya atanga imisoro, ntajya atanga imisoro. Azi nyine uburyo ibigo bye bigomba gukoresha amategeko kugira ngo bidatanga imisoro. Ariko noneho ubundi ukuntu bitangira, byatangiye a little bit ku mateka. Abantu batangiye bakora bavuze batoke, kera ubundi nta misoro yabagaho. Ubwongereza burayitangira bakajya bakorekitinga imisoro ku bakozi. Amerika nabo muri I think mu 1931 na 2 gutyo bazanira iryo tegeko ryo mu Bwongereza. Noneho batangira bashyiraho imisoro yo kugira ngo abantu batunge leta.
uko imisoro igenda izamuka abantu bakoze business bo bakajya bahayaringa noneho abakozi bakajya babatakisa noneho business ikaza zitangaho nka depense. Nuko rero usanga umukozi iyo collecting the paycheck ikintu cya mbere bahita bakataho ni amataxes, iyo misoro yose barangiza noneho bakabohereza sheke isigaye bakaba ariyo bajyana mu rugo gukuramo ibijumba n'ibishyimbo n'amashanyarazi n'ibindi byose. Noneho na serivisi yose ahantu bakoresheje rya faranga bahembwe baba batangaho tax. Ujya kugura ibiryo ugatanga tax, ukagura gaz ugatanga tax, ukishyura amashanyarazi ugatanga tax, n'ahandi hose service fees, ahantu hose ikintu kigura $5 ugomba kongeraho amasensi runaka yo kwishyura tax kuri icyo kintu. So ugasanga rero umukozi ahantu hose abatanga tax, ahantu hose acisha ikarita abatanga tax, ariko nyiri business we kubera ko afite revenue, abafite amafaranga, ntago abazi tax azatanga, arabanza agakata ibintu byose by'amadepense, hanyuma asigaye yakadekarara igihombo cyangwa inyungu. Iyo nyungu akaba yatangaho tax kandi akenshi bari ngufiya cyangwa bari ntoya. So ndumva ari icyo kintu navuga kuri icyo kintu. Icya gatanu, abakire bo bakora ibintu bibinjiriza amafaranga, ntago bakorera amafaranga. Birasa mu by'ukuri na ya samari ya mbere. So nagira mbibutse ko opportunity ziba ahantu hose. Aravuga ati opportunity ziratuzengurutse ahantu hose, so ariko abantu benshi ntago bayabona kimwe bitewe n'uburyo baba baratojwe. Hari abantu baba baratojwe nyine mu bwana bwabo, yarabonye papa na mama ari abakozi bazinduka, les fonctionnaires, akumva ko nawe azakora gutyo kugira ngo abashe kubona qualité de la vie, bikaba shene yo muri famiye. Bityo ntago ashobora gutekereza ko hanze yaho ngaho hari ikintu ashobora gukereya. Kugira ngo rero umuntu ace iyo shene, nuko aba agomba kubona ibintu mu buryo butandukanye n'ibyo imiryango, inshuti n'abavandimwe bakora. Uwo muntu rero akenshi yatangiye gukora ikintu cyo gukereya opportunity, cyo gukereya amahirwe ku bandi, bamubona nk'umusazi, nk'umuntu udatekereza, nk'umuntu wayobye, nk'umuntu watannye. Nibwo usanga ibintu byose akora kuzageza ageze hejuru ku mpera z'ibintu byose yifuza, nibwo batangira noneho kuza bamugwa ku bitsi no ku mavi bati dufashe turengere, kubera ko noneho yabaye successful. So rero abakire, abantu bakora business, ntabwo bagendera kuri formule z'igihogere zamuze tujye ku ishuri muze dukora ibi n'ibi. Akenshi usanga bari abantu biswe ko bananiranye bari gukora aventure, aribo baba successful muri business zabo. Icyanyuma hano cya gatandatu aravuga ati abakire ntago bakora kugira ngo babone amafaranga, ahubwo barakora bakiga isomo, ubwenge bagenda bagira nibwo butuma bagira revenue yo hejuru. Kandi icyo kintu nicyo akazi ubonye wagombye kugakuramo ubumenyi kuruta uko ureba umushahara uzakavanamo. So ushobora kwiga gutanga service, ushobora kwiga gukora sales, kwiga guseringa. Tuba mu isi, nari nabivuze muri video yashize, tuba mu isi seringa inagurisha. Ni ibintu byose either uragura cyangwa ugurishwa ikintu. Ni gute buri gihe umuntu yumva ko agomba gufokasinga mu kazi, ubundi akaza aje kugura ibintu. Amafaranga iyo ari umuntu ugurisha n'umuntu ugura, ninde ubika amafaranga? Ni uwakugurishije, right? So nicyo rero bivugaho n'uyu nawe akavuga ati jya ukora ibintu kugira ngo wige, ntugakore ibintu kugira ngo winjize amafaranga. Iyo wize, ubumenyi ukuyemo n'ubundi buzana aya mafaranga. Na niyo mpamvu usanga abantu mu by'ukuri iyo batazi objectif y'amafaranga yabo, ayabonye ntagira icyo yakoresha, arongera akayabura. Abatsinda loteri murabazi, abona amafaranga uko atigeze na rimwe yiga ko amafaranga akora, atazi ibanga ryayo, muhereza imyaka 5-6 arongera agasubira ku kibando no kwisuka. Yes, hagomba kuba hipiganwa, hagomba kubamo competition. Ibyo ni ibintu ugomba kuba familiar with, ibyo ni ibintu ugomba kwiga nyine ukamenya ko kugira ngo habeho balance mu buzima ugomba gupiganwa. So iyo uzi byinshi, chance nuko donc income yarazamuka, revenue ziriyongera. Wiga accounting, wiga investing, ibintu byo kugura imigabane rwose tubabwira nawe arabivugamo aho hantu. Hanyuma yes, kugira akazi biri safe, ariko ni ibintu byashaje kera cyane. Birasaba yuko n'amafaranga ahembwa abantu b'abanyakazi ntago abahagije. So ubwenge n'ubukungu cyangwa se ubumenyi niwo mutekano mu by'ukuri muri sezo turimo. Ibyuzuye uyu munsi nibyo bizagufasha. Reba, hari ChatGPT, hari AI,
izaza ejo bundi ikadisiraputinga akazi. Ejo Elon Musk yavugaga ko mu myaka 10-20 iri imbere hari igihe gukora bizaba ari opusiyoneri, ubundi ibintu bizajya bikorwa n'amarobo. So metode za kera zo kujya ku ishuri ziri kugenda ziva mu nzira, mureke dushaka ibintu bizana amafaranga, ubundi tureke amarobo azatangire kore. Kandi ntuzategereze imyaka 20, no gutangira ugakereye uyu munsi kugira ngo imyaka 20 izasange hari ahantu ugeze, kuko tekinoloji iravansa. So ni ukureba rero uburyo plug in today. Hanyuma rero hari uburyo bune bwo kwinjiza amafaranga. Icyo nicyo kintu nashaka kugira ngo nsorezeho. Kugira ngo utere imbere, idaze mara icyo umuntu aba ari gukora, sibyo? Ntabwo bigendera ku mafaranga winjiza gusa, ahubwo bigendera ku mafaranga usigaza. Hari n'undi mugabo wigeze kubivuga bita Dave Ramsey, aravuga ngo amafaranga ukorera doesn't matter, ahubwo ayo ukoresha nasigara n'uburyo uyakoresha n'uburyo wayatanga muri generasiyo yawe, generation to generation, nibyo bidetermina mu by'ukuri success ushobora kugira. So mu by'ukuri mu ncamake, donc ukore gahunda ikwemerera guhagarika igihe cyawe trading n'amafaranga, trade in time against money, urumva. Noneho utangire wiga ubumenyi buhoro buhoro bushobora gutuma uzakora transition cyangwa se ukagura ama assets aguha cash flow, amafaranga umunsi azagusimbura, then ukazabasha kwicara amafaranga agakomeza kaza. Icyo ni ikintu gikomeye cyane kidashobora kuzasimburwa as long as umuntu ahumeka. Niba uyu munsi ushobora guhagarika akazi, ugahagarika akazi, amafaranga yawe agahagarara kuza, then ntabwo uri safe. Okay? So rero nuko ukavuga uti, niba utekereza uravuga uti ejo ndamutse mpagaritse akazi, niki mfite cyakomeza kikinjiza amafaranga. Niba ntacyo uri kubona impande zawe, ukavuga umudamu azakomeza akore, waramutse ahagaritse akazi, aho rero niyo mpamvu paycheck ari ikintu kitari safe. Nagira ngo na summarizinze mu by'ukuri ibyo bintu kugira ngo mbikwereke mu ifoto, noneho tubirebere hamwe. So ibintu muri kubona ahangaha nashyize ku murongo, ni isomo n'igihe mbona nakuyemo, isomo nakuyemo. Nagira ngo mbanze mbereke uburyo donc systeme ya kera y'umukozi ari systeme ishaje cyane. Ino quadrant bayita cash flow quadrant, igaragaza ko 95% by'abantu kera ubundi, abantu 95% bari bafite small business. None ubu byarahindutse, 5% bakoreraga 95%. None ubu byarabaye flipped, abantu ntibagishaka gukora business zabo, ahubwo usanga mu by'ukuri trading dollars against time. Hano nashatse kuvuga ukorera abandi. Ubu ukorera abandi ni ukuvuga ngo sekirite y'umuntu ituruka mu mushahara. Nta kindi kintu yatekereza uretse kuvuga ati reka ejo nshaka agafaranga. Kubera ko umushahara wawe uzo bitewe na edikasiyo ufite, kandi akenshi ubukorera abantu bafashe risike bagatangira gukora kare, bagakereya nyine utuzi. Usanga iyo ushaka amafaranga menshi usubira ku ishuri, cyangwa se ukabanza ugakora imyaka 10 ukabona experience, ubundi ugashaka kandi kazi ukajya gutangirira zero. Iyo uhageze naho, niba ufite lisanse kongera imyaka 10 ntago biguhesha ibihumbi 20 by'amadolari byiyongera, kenshi ntago bishoboka. So imagine rero kuguma handi imyaka 10, kandi imyaka yawe y'ubusaza yo ibikomeza ntago ikurindira, ugahindura akazi ukajya gutangira kandi kazi, cyangwa se ukiga iyo myaka yose 27 ukaniga ukanispecializa,
wabona biri muri kariyeri itahemba menshi, dore ko buriya muri ekonomi buri segiteri igenda igira igihe cyayo gishyushye. Hari igihe finance ishyuha, hari igihe real estate ishyuha, hari igihe health care ishyuha, ugasanga abantu bose bagenda bavuga ibyo bashaka, ubundi ukagenda ukurikiye highway aho igihogere. So, washaka amafaranga menshi ugasubira ku ishuri ukaba ugiye gufata undi mwenda. So kuba umukozi rero uba uri mu by'ukuri at the mercy, donc uba uri umuntu wese araguprofita. Iyo ubirambiwe uravuga utoke reka nshake business yanjye, ndambiwe abantu bankorera n'ikimenyimenyi babikora nabi. Well, still uyu muntu iyo arwaye se ubundi akorerwa nande iyo yadesize kubyikorera? Tekereza nk'umumekanisiye. Umukanishi yakorera imodoka adafite umukozi, ejo akarwara, none se akora imodoka? No. Umudogiteri, umuntu ufite butike, umuntu w'umusitayilist, umuhair stylist. So mu by'ukuri uba ufite akazi, you own it. Ntabwo ukorera abandi ariko uba wikorera, urihemba ukanikorera, n'ubundi ntiwasiba. So bisaba rero yuko uspendinga igihe, udaspendinze iki gihe n'amadolari wabona zero. So bisaba rero ko ugomba clocking in kugira ngo making money. Ibyo nabyo ntabwo biri very safe. So ntibivuze ko atari ibintu byemewe, ariko mu by'ukuri ntabwo bitanga financial freedom. So uyu muntu iyo afite iyo mentalite aba ari umuntu mu by'ukuri ukora cyane, udashaka kuba taken advantage of. Icyo nshatse kuvuga ni iki? Umukozi umwe ashobora gukorana umukozi ukora cyane ashobora gukorana n'umukozi udakora cyane, bombi bagahembwa amadolari amwe. Iyo rero uyu munani yarahita avuga ati okay, sinshobora gukorana n'abanebwe kandi ibi bintu namaze kubimenya uko bikora, reka mbyikorere. Agahita yikorera ku giti cye. So icyo gihe rero ntabwo aba leveraging abandi bakozi, aba yikorera. Icyo gihe iyo ataje mu kazi evidently ntagakora, ntagahembwa. Haba noneho umuntu w'umushoramari, the business owner, afite business yakereye system. Iyo system yakereye iramukorera, afite abandi bakozi. Niba uri umukanishi ukaba ufite igaraje ukaba ufite abakozi 10, so si ngombwa cyane yuko ujya mu kazi kugira ngo winjize amafaranga. No, wakereye system, buri wese azi akazi agomba gukora, azi igihe ahagerera, akamenya igihe atahira, buri wese aguma mu mwanya we agakora ibyo agomba gukora, noneho bose hamwe bakinjiza amafaranga. Imagine ufite abakozi 100, imagine ufite abakozi 1000. Urumva icyo gihe ufite business, uko hari abantu benshi inyuma yawe niko n'amafaranga aba menshi. Imagine rero yuko effort ya buri wese ishyira amafaranga mu mufuka wawe. So iyo ni systeme, ntabwo iba ikeneye yuko uba uhari. As long as imiryango ifunguye, hakaba hari abantu bari kwinjiramo cyangwa se hari amarobo yinjiramo, donc uba uri successful. Icya kabiri, leveraging amakredi mu guteza imbere business ye. Aho kugira ngo afate credit card personnel yo kugura tike y'indege yo gusura inshuti, we akoresha credit card ajya gushaka investment, bityo ikaba ari credit card ifite intego, atari credit cards mu by'ukuri yo kwinezeza. Okay? So ikindi mu by'ukuri uyu muntu aba yitegeka. He owns a business. Ni umuntu umwe uba ufite abandi bantu bamushamikiyeho, bose ibyo bakora byinjiza mu mufuka we, mu mufuka wa company ye. So hari noneho umushoramari. Uyu mushoramari ashobora kuba umu investor. Ndanabigarukaho mu kanya. Uyu mu investor ashobora kuba umukozi wabashije kumenya ibanga ryo kwihemba no kumenya ko afite agaciro, nubwo bwose atabasha gukora business, nubwo bwose atatinyuka gukora business nta wundi muntu wabimwigishije, ariko ari uyu nguyu wikorera self employed, ari n'uyu ukorera abandi. Iyo amaze kumenya ibanga, si ngombwa ko akorera business, ariko ashobora gukora investment. Icyo gihe ari gukora ama investment, ni bwa bundi agura real estate, ni bwa bundi akora ama mutual funds, stocks, akajya mu bintu byose bizana amafaranga mu gihe we ari gufokasinga mu kazi ke. Uwo nawe
urumva liabilities ze aba ari kwishyura inzu, aba ari kwishyura nyine ibyo izo credit cards akoresha, aba ari kwishyura izo modoka, donc aba ari liable y'ibintu akoresha buri munsi. Ariko byibura amafaranga ye aba ari kumukorera ari muri market. Okay, so nicyo kintu nashaka kugira ngo mbanze mbereke mbere yuko mva kuri rubuga hano. Na source z'aba bantu zituruka hehe? Source z'aba bantu babiri, umuntu uri average n'umuntu cyangwa se n'uruhe ruhande byoroshye gukira, n'uruhe ruhande bigoranye cyane gukira. So icyo nashaka kubereka hano, sorry, the screen yari incitse, ni uko uyu muntu udipendinga ku mushahara, ikintu cya mbere yishyura ni uburyo abayeho bwose buturuka kuri wa mushahara we. Paycheck imwe, ibintu byose, amamodoka, amakarere kari, amadeni, uko ugiye kwiga, amashuri y'abana, ibiryo, amazi, amashanyarazi, byose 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 bituruka ku mushahara umwe. Ni iki kintu agura cyinjiza amafaranga cyangwa kizamura umutungo? Nta na kimwe. So assets zero, liabilities cyangwa amadeni n'ubundi abakeneye aho kuba, abakeneye uko yideplasa, abakeneye amafaranga yamushiranye akoresha credit cards, ubundi agasigara yishyura n'imyenda. Mu by'ukuri ibi ngibi akabikora imyaka 10, 20, 30, n'umwana yareze nawe kamutoza kunyura iyo nzira imyaka 10, 20, 30. So ibi bintu iyo apfuye nabyo birahagarara, iyo akiri muzima birakomeza. Ariko noneho iyo yaretse gukora nabwo birahagarara. So ntabwo rero biri safe. None se uyu muntu nakora agakora chasing amafaranga akayabona yagize imyaka 70, 80, ubundi ayo mafaranga azagira gute? Ko atayarya iroti ririmo igufa amenyo yamaze gushiramo. Urumva? Nicyo ngicyo nshaka kugira ngo turebere hamwe. So uruhande rero rw'ibumoso rureba umukozi ndetse n'umuntu wikorera ku giti cye, biragoye. Okay, noneho runo ruhande rw'abantu rero rw'aba businessman, ibintu bye byose biba biri karikire, kubera ko yumva za finance twavugaga, ntabwo ajya afata risk itari karikire. So amafaranga yabo aturuka muri source, arabanza bakagura assets, noneho izo assets zikaba arizo zimwinjiriza, zimuha amafaranga, akagira multiple income, noneho akaba ari nazo akoresha zileveraging muri izo tax, noneho akaba ashobora no kugura n'izo nzu twise yuko umuntu iba ari liability. So mu by'ukuri amadeni yabo yose nayo ari karikire. Assets zabo again ni za zindi zitanga n'ubundi income. Usanga afite amazu akodeshwa, usanga afite impapuro mpeshamwenda, afite ama-stocks, ama-bonds. Ugasanga umuntu umwe afite resitora i Kigali cyangwa se hano muri Amerika of course, ariko anafite imigabane ahantu runaka, afite imigabane ahantu runaka, afite ari umujyanama ahantu runaka. Ugasanga mu by'ukuri ni ibintu bikomeye cyane. So ndangirize kuri mortgage. Amadeni y'abano bantu ni mortgage, ubundi ugasanga business credit card ye buri gihe igomba guhura na business, loans buze ziba zigomba guhura na business, ku buryo mu by'ukuri ikintu aba afite ni ama assets, ama credit ye yose aba yakoresha mu nyungu za business ye. Ndetse noneho hari n'abari smart, akora ku buryo ibintu byose abyishyura cash. So akagira ama assets, akagira noneho balance sheet ye iba ari assets gusa n'ama zero loans, yarishyuye ama loans yose, buryo atazongera kuba bankrupt, cyangwa ku buryo chances zo kugira abe bankrupt ziba ari nke cyane. So dukurikije ibyo tubaze kuvuga rero, bino bigaragaza impamvu nta bantu mu by'ukuri bareshya mu buzima. Nta bantu bareshya kuko buri umukozi
njya mbyibuka hari ukuntu abakozi bikopesha ku bacuruzi. Umukozi ntabwo aba afite bizinesi iyo bataramuhemba, nta mafaranga bafite. Ikindi, niwe wenyine eforo ijana ku ijana ry'ibintu byose akora ituruka kuri we wenyine. Ibyo bigafasha, ibyo bigakorwa, donko ibyo that applies ko ari umuntu wikorera ku giti cye udafite abakozi, ndetse n'umukozi buri gihe uzinduka ajya mu kazi nyine. Ntago mvuze ko ari bibi, ariko kugira ngo ifaranga rye rizagwire ugereranyije igihe sheki zira n'ibintu aba agomba kwitaho, resiponsabiriti aba afite, ni ibintu bifata igihe kirekire cyane. Uyu munsi rero usanga 90%, 95% ry'abantu bari muri kino gice. Ariko nanone unarebye revo y'ibyishimo byabo iri very minimum to none. Ari uyu muntu wo hejuru, uyu mukozi uba ufite business z'abandi, utamindinga his own business, akamindinga business z'abandi, iyo akazi kamutesheje umutwe usanga ahangayitse kandi atashobora kugasiba, kandi agomba kugatangira igihe nyirakazi wakereye akazi yigendeye, we yashyizeho systeme figure it out, ubundi akigendera. Uyu nawe iyo adafite ibibazo agomba gukemura, income ye ntago yinjira mu rugo, nawe ugasanga mu by'ukuri ari stressed out. So effort rero za income na revenue za bano bantu b'ibumoso zituruka gusa kuri bo, iyo adahari birahagarara. Ikibabaje nibo benshi. Ibanga rero ni uburyo umuntu ashobora ino shene kwica. Ni gute ishene icika? Byibura uyu mukozi aba afite stabilite, ariko ntabwo aba afite safety. Safety is not safe. Uyu wikorera byibura nta muntu aba yitaba preza, aba afite flexibility. Akeneye gusa kongera kwiga finance kugira ngo abashe either kuba kuri makeya, noneho akabasha kugira surplus, noneho agatangira agashora imari muri system ishobora kumukorera, akadetermina ni ryari ibintu nzabikora nkabirangiza, ryari nkabivamo, amafaranga nakoreye agakomeza kankorera, naba mpari cyangwa naba ntahari. Ibyo rero birashoboka kuri uyu muntu wo hejuru w'umukozi. Umukozi n'uwikorera ku giti, ukorera abandi n'uwikorera bombi bashobora kuba bashoramari mu bindi bintu, noneho buhoro buhoro bikazatangira kujya bizana income mu buzima bwabo. Umunsi icyo kintu cyabayeho nibwo wumva umuntu ngo yaretse gukora kubera ko ibyo yakoraga byongeye bigarura amafaranga. Iyo ahagaze gukora ibaye source nshyashya y'amafaranga bafite. Aho rero niho muri personal finance, ibyo bita personal finance, niho haza ino system. Donc wogewe nawe, abantu dutuye mu rugo bafite ingo bubatse, bishyura bills, batuye muri kino gice, barebwa na finance, bafite amakedi, bafite amamortgage, bafite bishyura taxes, bafite personal loans, bishyura credit cards, bishyura car loans, ugasanga ibi byose biva kuri salaire. So hagomba rero uburyo bwo kuva kuri system ugakora transition. Gura izo stocks, gura izo parcelle, gura ako ka aparitoma, mu yindi myaka 5 gura kandi ka aparitoma, bityo mu myaka 30 uzakora imbere ku bantu b'urubyiruko, uzaba ufite ibintu bisimbura income bizajya biguha amafaranga pasi. Ibintu byose umuntu aba agomba kuba ari active, kandi twasiminze yuko akiri muzima, atarwaye, afite imizi yakonje. Igice cy'iburyo rero nta nubwo nakwirirwa nkivugaho, kuko ni opposite y'igice cy'ibumoso. Niho hari success, niho hari ibintu byose byibara biba biri kuri autopilot. Nta kintu umuntu aba akeneye uretse abandi bakozi basigara bakora ibintu byabo. Uyu munyemari, donc business owner, afite team, that team akayigisha gukora. Niyo ufite restaurant, ikigisha buri wese umuntu umurimo agomba gukora. Ura flipping burgers, ura serve abakiriya, ura zikoni, ura cleaning toilette. Yewe bye, I will see you tomorrow. Udoko abo bose bagatangira guteza business yawe imbere. Uyu rero umushoramari, ibintu bye byose biba biri muri autopilot. Umunyemari
gusorezaho. I hope yuko you enjoyed time with me. Nizere yuko tuzakomeza tukajya tuganira. Niba ari ubwa mbere uje kuri channel yanjye, welcome. Usige like, usige ibintu byatuma mbega usangiza ikiganiro n'abandi, kugira ngo urubyiruko nyabona metode za kera zarashaje. Mureke dushaka uburyo dukore transition. Niba unafite akazi kawe ugakore, ariko ufite ikintu kizagusimbura, ikintu kizasimbura income yawe. Bitabaye ibyo uri kwikorera ibibazo by'abandi kandi nta muntu wikoreye ibyawe, kandi abana bawe nabo bazahita bakurira mu bindi bibazo byabo. Nabo ntabwo bazikorera ibyawe. Niba wateganyaga ko bazaba umutwaro wawe, bizaba ari ikindi kibazo. Hari umugabo witwa Rockefeller yaravuze ngo, aho kugira ngo nkore effort 100% bya effort yanjye, najya mfata 1% rya effort z'abantu 100. Kuko icyo gihe uba ufite 100% mu rugo, ariko icyo gihe ari 100% ryawe wenyine, ikintu kikaba nta kintu gusigaranye. So nicyo ngicyo nagira ngo rero mbabwire. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.